Ariko mbere yuko dukomeza n'iyi ngingo reka tugane no muri inkuru ivugwa mu bucuruzi tugezeho muri aka kanya aho banki ya Equity yatangije gahunda yitwa Faster Faster izajya yorohereza umuntu kwishyura nta kiguzi bimusabye. Iyi gahunda ikaba yitezweho koroshya uburyo bwo guhererekanya amafaranga ndetse no kugura ibicuruzwa. Emmanuel Hakizimana rero aratugezaho byinshi kuri iyi nkuru. Kubera ko ushobora gufata amafaranga ngo uyatere sanitize rimwe na rimwe yanasibamo ariko ubu ngubu Faster Faster batubwiye ko kubikoresha n'ubuntu nta kintu umukiriya acibwa. Aba ni bamwe mu bacuruzi bacuruza ibintu bitandukanye bagaragaza ko bishimiye uburyo bushya bwo kwishyurana n'abakiriya babo babagana bwiswe ishyurana Faster Faster bwashyizwe ahagaragara na Equity Bank. Ni uburyo bavuga ko buzabafasha kwihutisha serivisi cyane ko buzagabanya n'ibyago byo kwandura coronavirus nk'uko babivuga. Uburyo bwa EasyPay ntabwo nari nabwishimiye ariko noneho Faster Faster niyo nziza cyane kurusha EasyPay kubera ko uburyo bayihinduye Faster Faster ni bwiza cyane kuko ku mukiriya nta kintu bamukata yishyuye akoresheje Faster Faster no ku mucuruzi nta kintu bamukata akoresheje Faster Faster. Urumva rero ni uburyo bwiza cyane bufasha ku mukiriya bugafasha n'umucuruzi. Ikindi cyiza cyabwo muri ibi bihe bikomeye turimo bya COVID-19 nta gukoresha kashi kuko iyo umuntu afite kashi ziba zaturutse ahantu henshi utanabara. Iyo sisiteme rero baduhaye ya Faster Faster iranadufasha mu buryo bwo kwirinda ibintu byo gukoresha amafaranga cyane kuko amafaranga ntabwo ushobora kuyatera imiti, ntushobora kuyashyiraho za sanitizer kugira ngo bize kugenda neza kuko amafaranga aturuka ku bantu benshi. Biradufasha rero mu buryo bwo kwirinda na COVID. Ndumva ari ibintu byiza cyane. Umuyobozi wa Equity Bank mu Rwanda na Mala Hankton avuga ko uburyo buje korohereza abantu bose bakenera kugura ibintu bitandukanye kuko buzihutisha serivisi cyane ko bunoroshye kubukoresha. Yaba ukura amafaranga kuri konti yawe uyohereza undi cyangwa waba ugura ibintu bitandukanye umuriro, amayinite n'ibindi. Twashyizeho gahunda rero twise Faster Faster korohereza abantu abakiriya bacu mbere na mbere ariko n'abatari abakiriya bacu bashobora kuba abakiriya bacu nabo bakajya kuri ku buryo bwo gukoresha kwishyurana byaba kwishyura bakagura ibicuruzwa cyangwa guhererekanya amafaranga bishyurana ubwabo hagati umuntu n'undi mu buryo bworoshye kuri telefone bakoresheje serivisi yacu Faster Faster. Gukanda akanyenyeri 5-6 urwego ahasiga gukurikiza amabwiriza bikihuta kandi ku kiguzi navuga ko ntacyo ari ubuntu kwishyura abantu kwishyura nawe wishyura ibicuruza waguze cyangwa waba uhererekanya amafaranga hagati y'umuntu n'undi. Icyo dusaba abakiriya ni uku tubahaye ikaze turabararikiye nibaze maze ibyiza byayo kwitebagereho. Uburyo bw'iswishyurana Faster Faster bwashyizweho hagamijwe kugabanya ibyago bishobora guterwa no kugendana amafaranga ndetse no kugabanya ibyago byo kwandura coronavirus muri ibi bihe abantu bashishikarizwa gukoresha ikoranabuhanga bishyura cyangwa bagura ibintu bitandukanye. Equity Bank ivuga ko izarushaho kunoza iyi serivisi kugira ngo abakiriya babagana barusheho kunogerwa na serivisi.